Ayaheze. Ubupfu ngo zande ntabuvuga njewe sinoyavuga. Ariko nawe kwe, cyangwa ayo mazina n'abandi bazi babita utajumiye. Oya, usarire. Ariko usarire nawe we. Ariko Nawe ndi woyavuga ndabizi. Eh? Ngahe ngaho kuvuga chéri twumve. Uduchéri se ntituza tuzerera hano? Oya, yapana uduchéri. Noneho barimo kwitana amazina ateye isoni. N'ubwo Nese agachéri, umbwiye agachéri twese turakara. None no kwita agachéri ukishima. Uko ubu nkuzi mwise agachéri. None nawe bankutekereza. Aragatsindwa kagice. Aho ngo bamwise agachéri ga. Hari abandi nyumvise ryari ku iradiyo ngo bari kubita na chou zacu turi mu gutera hariya, umuntu w'umugabo akamwita chou nguye agahita yitaba. Kuravuga uko nagiye kwa mwana ntuza byicaza. Niho Kandi byicaza. Yari akimaraga gukora ubukwe gasina. Ndamubona neza. Sasa nakubwiye amakuru y'ubukwe bwiwe. Ariko bacu mu bukwe ga ngo bagira kurya baza bamanika amaboko. Bahamanitse. Basezerana. Hamanitse batwebwe nahibo nibagende bareke. Baradendetse. Baradendetse boka nuko agira atya ngo ntagiye kumanika amaboko. Ndahumiwe. Ubu urahureba. Ngo bébé, akaza yita uwabo ngo bébé. Bébé. Ngo bébé. Umugabo w'ubwanwa bébé singira ngo ise na nyina bari aho na sebukwe. Bazireke papa ntuze nubwo nize makeya. Bébé sinzi ko ari umwana w'uruhinja. Ni umwana ukivuka w'uruhinja. None se uko kera yari amuburiye icyubahiro gute umutware? Ngo Sara abagore bari abakera, abagore bakaza bita abagabo babo ngo batware. Siko none nakubwiye. Babaye ba bébé. Siko nakubwiye ngo nta Bavuye mu bagore. batware babaye za bébé. Niko nakubwiye ngo nta bagore bakibaho. Yo. Wanga kumva ariko ga nuko musigaye mutwita ngo ba bébé, urebe usarire ariko nk'umunsi wopima wopima turi mu Ariko wowe bantu. ukitaba. Niki ndakubwira n'ubu nyine turi hano ukaba nk'upima ukavuga utyo niho wambona neza. Bébé. Nawe Nawe urabikoze. Umuntu w'ubwanwa ukitaba bébé, nari mpamagaye ndawe ukuntu witaba. Nje nditabye. Hmm? Nditabye. Ndabizi. Narigiye kukubwira ngo uwupima Reka reka. Ni ukuzinanga. Ibyo bintu nabikora. Kuva nabaho sindagukozaho urutoki. Umwana waje akumva ndi kwita se bébé, nawe ntazimwita bébé. None Yewe, hoba iki? Kubaka abantu. None ga nuko ga semahoro ga aja. Bisa kwa mako ndabona. Urabona ukuntu ibigori bimeze neza. Ndabona bisa neza cyane. Sarira abantu baririya. Ariko isari riri hakurya birasa n'ibyariwe na kajangara. Iri ino gutya. Eh, hariya hirya kuriya kajangara. Kandi usarire simperutse no Bimereye nabi. kurebayo. Uracyareba se ko wagiye mu nka ari nje warekeye ibintu by'imirima gusa? None nzogire gute? Oya, Se, ujye ugerageza nawe ube nk'ucishamo amaso nubwo nyine ufite abagufasha gukora naje mpari. Hoya nibyo. Ariko bwa bundi sinoshobora kubimenya byose. Nibyo n'ubundi ariko ga n'ubundi n'inka nazo ziba zikeneye kuzitaho. Reka kerera se kuragira ngo iko karoroshe. Akerera ntikoroshe. Kerera. Utabonye akerera se iri agatimbo. Nibaza ko bari abana barutekereza bobaho gute ntakerera? Aho, Yewe, natwe ubwacu tuba tugakeneye ntabwo kaza kagwa nabi. Cyane. Uza nyumva ngo epfo baza bayatwara ku makinga. Ni amakinga kabisa baza banga ngo baza uzi igihe mperutseyo narahumiwe. Narahumiwe. Wega wanagezeyo. Narahurutse mwana. Uriya muhungu wo kwa Ntuze wo kwa Kwa Budiyasi. Wo kwa Budiyasi. Mwana Ntuze Byiringiro. Nageze iwiwe. Ah, Byiringiro arakibuka abantu ariko. Byiringiro araho umunanda uri aho nyine. Saba abana badukurikiye impamo ese niko bana. Ba nyoko bari hehe? Eh? Ntimuja ku masomo. Nimugende. Ntimugisoma kandi uyu Abana munsi se bubu nyine baracyareba ko muje ku masomo. Ko yacu y'ababiri yari amasomo. Naho aba ngaba bo sinzi ibyo baba. Abangaba nabo. None usarira hariya muri uriya murima wa hariya nariko ntekereza ngo biriya bijumba birimo nimba twobisarura kuko urabona ko dukeneye kubisarura kugira ngo tuzohinge iheshi kimwe n'abandi kuko Ariko se turabisarura tubishyire hehe ko mba mbona hose utururi twose twuzuye, ibitara byose byuzuye? Usarire. Sinzi, ikibazo ni uko Woza kubisarura byamara bikabora, ibijumba biza bibora byabitswe nabi. Kandi ko ndareba Nyaruhimbi ntazi kubika ibintu, nzanyama mubona ntazi kubika ibintu. None tubireke se biborere mu murima? Oya Yesu ukubora, ariko ubanza ugenda ushaka umuntu ugufasha kubaka igitara ubone kubibikamo. Ariko se kiriya gitara cyo muri ka kazu ko hirya mwagasaruriyemo kirahari gusa harimo bikeya ntibyuzuye, ariko ndaza kureba neza, ndaza kugenzura ndebe uko bimeze. Oya nibyo uze kureba kandi usarire. Hari mwana wa mushi wiriya muntu Mushagarusi. Mushagarusi. Ese ni Mushagarusi hajya? Hariho ga Mushagarusi nabirindwa nabisima. Sinzi amenyaga kubatandukanya usarire. Bisimwa niyo sinzi nkaho ari wusi. Ndabizi. Utaragenda epfo Bisimwa niwe wari umenyereye mwaga. Wa wundi urya uzugira. Uzusa nk'ufite umunwa uhengamye ku muntu. Ni Bisimwa namye mubona. Si wowe wari inshuti yawe se? Urya niwe usarire amazina yawe gica sinzi amenya kuyatandukanya. Bose ni ba mwamwa. Noneho nari natekereje kuko nawe yari yabimbwiye, yari yanganirije ngo yari akeneye nk'imifuko nk'itatu y'iki y'ibigori byo kugura se? Nyabuna. Oya ye nibyo. Ushaka kugurisha ibigori? None kandi uzi ko epfo abantu bari basigaye bavunga bagaruka iwacu. Oya nubwo bariko bagaruka turimo kwakira n'ukuri. Oya ye banza unyumve ntegere neza. None se reka nkubwire. Nitutagurisha ngo tubone udufaranga tw'intuze tw'imboga kandi urabizi ko abantu kibaraza nibyo. Ariko nubwo bariko baza ariko nitwe babasanga. Nitwe bariko basanga. Nta mboga dufite ntaki. None se tuzobahoza ku kidoho n'akaraje? Oya n'ukuri. Oya ibintu byarahindutse hano iwacu, bategereza kujya no kukabagana. No kukabaga, akabagana koko si ikibazo. Tuzobarebera hariya muri turiya dutungwa, tuzorebaho agahebe kamwe tuzobashinjira. Ariko kandi dukeneye n'ibishyimbo. Cyane. Ibishyimbo biturutse epfo. Abantu ntibazoza baza ngo bashikire ku mubaga w'ikidoho gusa. Hakenewe n'intuze n'udushimbo baze bashira ipembeni. Ibishyimbo byanje zapfuye nabi uko abandi bejeje ibishyimbo naje ngomba mbejeje. Iyo abantu ariko nta kundi. Ariko bagica batumye abantu badahinga neza, ariko baribesha ubu nyine amahoro ni yose. Ariko icompa abepfo bose bakamenya aya makuru. Barayamenya. Noneho nuko umwana Gabisimona ariko mubuvugana nawe kugira ngo ndebe ko yotwara nk'uduntuza tubiri kuduki kudufuko tubiri cyangwa yakubwiye ko yoguhangaye. None ifaranga bagica bakunda ifaranga nabakomeretse bakunda amakuta. None ariko gana hari ukunda amakuta, hari ukunda amakuta kundusha ino hose barabizi na shitani ntumurusha. Oya nyine sino yo no murusha. Ariko ga sabe nagakoni kanje sinzi ko uko kabaye. Nawe ukigira umujene, ukigira umujene mugani w'abasore ngo nabajene. Ese abasore nibo bajene ajya? Ndagira ngo mugani w'abasore ngo nabajene. Ibyo bisa bimenya abasomye wawa. Naho se wowe urakibuka se kugira wagiye iriye epfo uhita urunduka wibagirwa ivyino. Turabona ko urabona nakaga kanje wazaniye uko nguko. Ariko nyabizoza nakabona aramambwira ngo nkamuhe, kandi niduhura arambwira ko nabaye nabi. Ari amasara n'umugabo ahubwo. Oya ye mfite ikibazo ahubwo ko bavuga ngo nataye umuco yewe. Oya noneho ntago utaye. Twabona nje uko niyogoshesheje. Ariko nawe ntuzi umenya imyaka yawe kutambaye isapu. Isapu sarire sinzi wa mwana yayitaye. Ariko reka nkubwire. Ibi ngibi urabona ko hari abana bahaye baturuka inepfo bahaye bazina. Ibi byose nibo tuba tubikuraho. Natwe ntabwo nubwo turi ino tugomba kwama tuguma nyine tukifata nk'abino. Oya ye ini wacu natwe twarajijutse. Tugomba nyine kuza tubwira nyine tukareba utuntu tumwe na tumwe tukiyitaho tugasa neza. None se ukungiye mu murima nambaye agasimisi keza. Kereba agasimisi ka kameshi. Mbaye nde aho buti yanje iramesha isa neza irogeje. Nta kibazo. Abenshi igituma bataza bataha bazi ko turi abantu bapfuye nabi, ngo turi abaturage. Hari umuntu ufite ikanzu nkiri ngiri ninde? Reka namba icyo bandusha ari ya waswapu nza mbabonaho ziranzara barimo kwirirwa bazamura nagaze kwa mwana ndatabaye ya mishombwe usugira ngo duca bankumva nagaze kwa mwana ndatabaye. Ariko narahumiwe wa noneho umugore wiwe urabizi ko nari nturutse ino ni hari ukuntu uzuvino utagize ngeragayo kimuramutse asa ko umuntu unyitayeho nyine ugishika mu namishitso niko abakuru bazavuga niko bazabavuga nyine namishitso muga nawe se noneho ga uwacu si ikinyobwa gifite agashara keza wa ariko ni cyambe ariko ntibirakomera ariko urabona ko yego biraza ariko bagice ntibaduhaye goya. Goya ntigira ifi imeze neza cyane ariko sarire iki ngiki ni ukukireba neza ibyiyoni bitazogira bitazokirya nico kizoba icambere ndabona ruhande rwiriye epfo hose ni za menyo yashangwe gusa menyo yashangwe gusa nikajya y'umugore wandataye mwana we nuko ariko narume mwana w'abashikazi none ngo mwana w'abashikazi nuko nari kuga nkubwira ati ibyo kwa mwana ntuza ndatabaye umugore wiwe arakwakira ni kwazi aranyakira mbona nyine ni umuntu nk'abandi arasa nk'uwishimiye abashitsi noneho nko mu miniti nkingahe ubona ahinduye isura mbona yayihinduraga ngo ntagire noneho navugishaga uwacu uhushuka neza akakagori ntikagushahire iyo ntuzi noneho navugishaga uwacu taruhe nkabonaga yunamye kuri telefone ariko nduhe abagabo babo bagira kwihangana njega sinihangana nama ugira akanwa ariko iza nyama nkubwiye ukimanuka epfo narakubwiye ngo ye uzofata akanwa abantu bepfo sinkabini iwacu oyaye ugiye he mwa tambuka data tambuka ese aba bana ndabizi cyangwa ari uwabishimye ayaye ntawumenya umwambaro yambaye ntawuzi niko mwana none ntiwabishimye mwihorere ntahashaka no kumva nuko nariko nkubwira yo ko mwana ndatabaye wa mugore wiwe ngira ngo ndamuvugisha kabiri kangahe noneho sinzi uko yazamuye amaso arandeba nanje asa nkundebye na twihangane urabizi ugira akanwa namye kubwira ukimanuka narakubwiye ngo uriya mugore ntimuzoshobokana kubera akanwa ugira akanwa ayaye sakanwa none umuntu no reka nkubwiye nari umushitsi ariko noneho kwa mwana ndatabaye n'ubu umushitsi gute ariko kandi ni n'ubu umushitsi inte n'ubu umushitsi inte kabisa uzi icyo nakoze naragiye ngufatira iyo telefone yiwe aho yazamura mu izo nzara aha yaguma kugira gutya ese ni gutoza gufata wari wabona gaca no ni inyunda noneho ikintu nagukoreye naragiye mwaka iyo telefone ndamubaza ati ese mwana wambajije ko nafunguye ko nariye wambajije urazana ikizungu wewe mu kuvuga gufungura ko tuzi ko bazafungura agatemeri oyaye noneho usarire ga ibyo ni ivyepfo wazanye none tugomba gushiramwo n'umushasha ariko ntitwagezeyo ariko iwacu ni heza bacu bankureba reba iriya mirambi yose reba iriya reba ibisakwama bireze reba hari imyumbati reba hari ibitoki yewe nabo baza bahinga iriya ayiye bagira aho bahinga se aho bohinze ko bahagize ko bahubatse amazu ariko ntibagira n'ibiraro gabyinga oya none muza munywa amata avuye he ko nza mbona amakinga ariya yazana wagira isesemi nkeya tata wagira isesemi nkeya nawe ngo isesemi ikinga nuko yakamwe nabagica hari uzumenya nuko wawa watangiye uzi ko kakombotora kanshiranye kashize ariko sare nazanye igishupa kingana gutya sinzi ko wakibonye yinka. Oya sayinka nayo nakuye. Icwende rizarinuka nabi rirakasha. Oya si icwende noneho n'irindi barimo kwita ngo nimba ari moviti. Oya ye moviti se njyewe kweri nzoyishobora. Oya uzoyibasha. Tubona ko nari maze iminsi ntisiga ya yandi wari waranguriye igihe wagiye yasanzanira n'ibiheri. Oya ye noneho nazanyeyo na ya mbere. Moviti nza nyumva no ku maradiyo nza nyumva za moviti. Moviti sarire. Ikaratasi. Oya ntayo nazanye. Naringize ngo ntayo nazanye. Moviti ni nziza cyane. Noneho ga nari nkiri nkubwira ukuntu baza bakamiriya nayo kwanda tabaye n'ibikizo sarire. Uri ikima wa mugabo. Oya niko nakagegena ngo ndebe ko tutuntu turi hejuru tuvaho. Ariko gira vuba izuba ntabona ko ari akayagirizo. Oya turahinga. Kandi usigaye uri umushango. Ayiwe n'ubushango usa nakuye epfo. Aho ntiworega. Ariko murihangana ibaze mu gitondo uri mu nzu. Noneho ga mwijoro. Akarusho gakuba mwana ndatabayeho. N'ibindi. Twakaza tugira gutya mu gatondo. Ujaye. Isimwe. Ujaye. Ngo bakaza kudukomangira tujyana. Tukijyana usarire kabana. Ariko aho bakaduhikisa umukate. Umukate w'abana. Umukate w'abana. Ariko basuzugura nawe. Ni cayi. Kirimo se nakerera wakaza ukabona se. Oya nagazanda bagaza bazana ibindi byifu. Ariko ngo ni mido. Ico mido. Ico kintu kizakimbabaza. Ico kintu. Wari wabona amata y'ifu? Iwa yabonye kwana. Kwa amata zava mu nka. Inka yari yakamwa amata y'ifu. Ewe nayabonye kwa mwana. Nayabonye kwa mwana ndatabaye. Uko siwe gusa ni yaho sarire. Nuko mpamvu twana twabo twanyangaye. Ariko ga usarira afite n'abana batagize. Batagize gute? Ntacyo babaye abana babana. Nayo. Ariko ga nyina we niwe kabuti. Naya rero sana ameze neza ari kubera yakurebye nabi gusa. Aya wa. Uwo mugore. Oya yandebye nabi numva umujinya niko gufata telefone yiwe. Ntahe nimara. Ntahe ntivuje. Ntahe ntivuje. None se bariya bose baseritanze ati bahari bagiye iwabo. No sinamaze kavayo. Waramaze uvayo. Naramaze mvayo. Uko naremaze kugira narimaze kurakara n'ibintu uwo mugore sigaye yitotomba. Nuko mvayo. Nuko ariko nakubwiye uko nabonye baza bakama. Noneho narahumiwe. Baza bagira. Bari mu gufata amata na kwinka. Bari mu gufata inka bakazana ibintu by'imipira bakayambika. Mwicebe. Ariko hanyuma no ngo birya binyagwa by'intuze by'imipira bikaba ari byo bitamika. Ba nyiri gukama bagiye abungerega amacike yabo y'amaboko yagiye ntawomenya. Batamba basetamba ngo nabo kurongera. Ariko se bakagira naho bazahurira bahura mu nzu baza bagenda bakazitemera ibitoki. Nicyo gituma numvishije ngo amata yaho ntazaryoha. Amata bamwe. Wari wabona inka irya umutsima? Izo zirahaba. Hariya zirahaba. Ahubwo ni inka abantu. Barimo kuzizanira umutsima n'imboga. Ni inka bazorora baziye n'urusenda. Ngo urusenda. Noneho batekereza ahantu barimo kuzana umutsima n'imboga. Ukambwira ko aho hantu ari baye bagaburira inka umutsima n'imboga. Ntahariho kabisa. Ese ka gatoki bagica ntibagatwaye. Aya karacyariho ntirakabona hariya. Ahubwo karahari. Reka tugire njewe nje gutema hara hepfo mu gisambu. Nawe urebe. Ndebe hano nitambika hariya njewe ko ndenza kariya nari nasize ejo bundi. Ariko urebe ukure n'intuza y'ibijumba turya ibijumba by'uno munsi. Ariko wakunda. Sare ndabikumbuye. Kundi ibijumba byagica. Ukuntu biza bitumbisha. Oya ye ndabikumbuye. Nukubera uvuye epfo. Oya ndabikumbuye we. Urabikumbuye birumvikana. Nari nabwiye na mwana ntuza irakiza. Ngo arebe azana kerera. Kejo. Ako bakamye ejo. Kandi intari maze iminsi nari buryaga waragiye bazana gica bakure epfo ngo azari uzozukama isese miranyica umunsi wa mbere nakubise amata guta ku kanwa bitangiraho cyendaruka uba cyagiye turamwa sindamwuma naje ije ukubonye uje nguzokana naje amata yurayamwa. Urayasubiraho impamvu. No gucunda sinari mperuka. Intoki za gica. Tuwerutse gucunda. Aya nta kibazo, turareba uko tubigenza. Kugira ngo tuze kugira nyine ayo macunda azoboneke abana bamwe cyane. Ariko se usarire iyo umuntu abona naho abakuwika bacuwe ndarushe usarire cewe twajega mu murima urika he, ariko kandi ko ndakubona ningumana nawe ndaguma gushanga usarire ubushangu wakuye epfo usarire nagize ubushangu wa epfo ahantu muza muguma mu nzu bukira bugaca bugasubira ntaho muja nk'abana cy'imfungwa. Nunagendaga genda kuri izo moto imiduga ngo wagiye amapikipiki mapikipiki se twavukiye ku mapikipiki ko ari none ga ariko usarire mwana yarambwiye nani inde Semahoro ariko mbe nitse hano uramenye nti wicare konta nakomeje kukubwira amakuru usarire no kuragira se ngo ngiye sindwankikara ariko mana yanjye ese ndika hehe suko ikaho ngaho tiwaje mu murima kurazana imirimbo mu murima abashangu nuko muza mubwira chafure abashangu bazareba batora aho bicara baje mu mirima none wowe munyesuku ugana kubona we ariko mana we yo kubwira amakuru ya mwana Semahoro Semahoro ngiye kuza twaravuganye twarabonanye nageze iwe mu wiwe arambwira ngo akeneye gutaha nawe azino ngo ariko Imana yacu sibayari sidagoni niyo mugenga w'ibihe nibibasha niyo nuko Imana yacu sibayari ko baratekereza kuza banza gureke nkubwire oyaje izo korasi zabaga nawe ayo makuru zimaze kundanga sarire ndanezerewe bari wanezerwa ntarakubwira ndawe nuko kagira inkuru nari nibagiwe kubikubwira ariko wagira amakuru make sinarinzi nari nkirushe byose ntabwo nobivugiye icyarimwe cyo bivugira rimwe ariko mwana Semahoro nawe birumvikana yarambwiye bagakwikiye nabi zana nkubwire bagakwikiye nabi ese ninde wari wagukwikiriye umuntu ugiye adafite umureba akazakwikirirwa n'uwo ari we wese usarire hano nari uyu munsi umare nateye hano tibawikije neza tibawikije mare noneho akubwira ko ahaye aje kuza arambwira nti ngo nzomushakire umurima mushakire n'ikibanza yubakemo wakeneye kuzingazinga akazu azoshikiramo nagera ino nyine nawe azoture ngo ariko azobanza se wenyine azega gutandura yubakishe n'ako kazu namara urugo ruzoze nyuma noneho njyewe nyiragisa azokwemera kuzamuka nanjye niko nahoze mubwira ndamubwira nti yewe umva ko nkubwire kuko abagore bazabamera utamye umufatirana ubu nyine muhite muzamuka wamumubwira ati tugende ukabanza ukagenda ukazosubira ukagaruka uzosanga baramuhinduye intekerezo zarahindutse bamuhinduye isarire nuko marega arambwira ati reka bitekerezeho abimubwire abagore gabiriya sinkuku kwina iriya nuko amubanza ngo mukagenda ngo mwibara iyo barase niki datawe ariko iyi si nakabari umugore w'umunyamurenge mukabara umva wewe n'atari aho bari mu kuhaja mukabara ibara bakicara ngo nuko umusohokana ngo niko babyize aho kuko twebwe ntitwasohotse tuva mu nzu tuza mu murima ntitwasohotse umvaga we isohoka ryawe none se hari irindi ritari iboga isohoka riruta kuza mu murima nkaza gutandura n'iriri sohoka bakaja kuri karyamabenge ngo bakaja kumva ngo umuyaga wo kuri karyamabenge icyo gihe bazamutse Gitavi bakaja kwitega amabere aho banza wumve ngo arambwiraga ngo bazobanza ngo amusohokane iryo sohokana ryabo ryateye ngo nashika iriya nyine. Aho muri izo bara zabo, muri utwo tubari, ngo namaraga ngo abone kumugezaho icyo gitekerezo. Abagabo babiri babaye bantavu, babaye butubari. Igitekerezo atazumvira mu nzu yiwe, azocyumvira muri iyo bara. Nawe bankutekereza. Abagabo biriya nta jambo bakigira usarira. Ngo umugabo asigaye kuvuga ngo bakamamubwira ngo baramuzanira igipolisi. Ngo baramuzanira igipolisi usarira. Akabigasekwa nk'akeza. Ariko cyangwa ari umwana wanje aricyo cyamwishe atakiza atakituvugisha. None arakuvugisha bamuzanira igipolisi. Akuvugisha bamuzanira igipolisi. Nyiramicavuyo kimuzanira. Aha. Ari visi yabaye nabi. Nuko ga mwana nuko garagenda ngo baja mwibara. Baramubwiye ga. Ariko abagore gukunda muri abantu. Mwebwe abagore abo batari abantu nanjye ubushizemo. Urumva bacu. Oya wowe wanye wowe. Wowe uri umuntu muzima. Ariko gabiri yabo. Si abantu. Bari basiga bahahaza abantu, abagabo. Umwana agasema ngo ntabimukojeje mu ibara. Umugore yamahaguruka. Arasara mu kabare. Baravuga ati se none uramugoye asinzuruki. Iminota ingaha amaze hano. Anyoye izingana gute? Nimba baje baborewe bakaba baje gusarira hano. Nuko umwana agasema ngo agizarya aramukuyakuye abona aratuje. Kitangaza Edouard kwe. Na Edouard. Nuko baratuje ga abiriya ngo bazaba ngo babite ngo zaya amazina ayahise ngo zande ntavuga nje sino yavuga. Ariko nawe kwe cyangwa amazina n'abandi bazaba bitazumye. Sarire nawe we. Nawe ndi wowe yavuga ndabizi. Ngahe bankuvuga sheri twumve. Udusheri se ntituzatuzerera hano. Oya yapana udusheri. Noneho bari mu kwitana amazina ateye isoni. Nubwo nisa agasheri umbwiye agasheri twese turakora. None no kwita agasheri ukishima. Uko unkuzi mwisa agasheri. None nawe bankutekereza. Aragatsindwa kagice. Aho ngo bamwisa agasheri ga. Hari abandi nyumvise ryari ku radio ngo bari kubita na shuzashu turi mu gutera hari umuntu umugabo akamwita shunguye agahita yitaba. Kuravuga uko nagiye kwa mwana ntuza ibyicaza. Niho yarakimaraga gukora ubukwe gasina. Sasa nakubwiye amakuru y'ubukwe bwiwe. Ariko bacu mu bukwe ga ngo bagira kurya baza bamanika amaboko. Hamanitse batwebwe nahibo nibagende bareke. Baradendetse boka. Nuko agira atya ngo ntagiye kumanika amaboko. Ndahumiwe. Urahure ngo bebe. Akazayita uwabo ngo bebe. Bebe. Ngo bebe. Umugabo w'ubwanwa. Bebe singira ngo ise na nyina baraho na sebukwe. Papa ntuze nubwo nize makeya. Bebe sinzi ko ari umwana w'uruhinja. Ni umwana ukivuka w'uruhinja. None se uko kera yaramuburiye icyubahiro gutumutwara. Sara abagore barabakera abagore bakaza bita abagabo babo ngo batware. None babaye ba bebe. Bavuye mu batware babaye za bebe. Niko nakubwiye ngo nta bagore bakibaho. Wanga kumva. Ariko ga nuko musiga mutwita ngo ba bebe. Urebe usarire. Aho umunsi wopima turi mu bantu. Ndakubwira n'ubu nyine turi hano ukaba nk'upima ukavuga utyo niho wambona neza bebe. Umuntu w'ubwanwa ukitaba bebe nari mpamagaye ndawe ukuntu witaba. Nje nditabye ndabizi. Narigiye kukubwira ngo uwupima no kuzinanga kuva nabaho sindagukozaho urutoki. Umwana waje kuva ndi kwita se bebe nawe ntazimwita bebe. None hobiki kubaka abantu. None ga nuko ga semahoro ga ajaga ngo kumuturisha ngo aramwumvisha ngo aramubeshabesha ngo amubwira ko bazoza baje kuramukanya ngo no kureba igihugu ko kigendwa cyakize. Tumubwira ko hariya hose za mutambara zari dusigaye tuhaca zagafinda abantu bose bagenda kwagendwa no mu rurambere ya za masango kibaragenda bagica. Imana yarakubuye, Imana yagize neza sarire. Nuko bandamubwiye nawe ga ngo asubiraga aroroheje ga wawe ni mugenzi wa mwisa ayo mazina yabo barimo kwitana za beshu ibintu bene ibyo nimba ari basigaye bitana n'ibyeri. Nuko ngo amare Ngo wabaza kwemera ngo none ga ngo tugende ngo tumushakire umurima ndetse ngo n'akabanza ngo yoshingamwe akazu kuduhumba nkatungahe. Izuba riko rirarenga. Oya nibyo reka rirenge. Ariko wabaye umushango wa mugabo we. Oya reka rirenge n'ubundi narindushe we. None uragiye. Ndacagurutse se amakuru atazashira yewe we. Oya nzokubwira yandi yo kwansubiza nawe. Atazashira. Wayikwikiye? Nagize nateranyije gutyo. Ngahe bankumpagurutse. Ngahe. Ariko se. Oh tantura hasi. Iyo ariko abagore bino myaka yetu bamufata imyaka gibaye nyinshi yewe. Urashaje. None gendaga wowe kuri ivyo bijumba nanje nje kureba inka. Turahurira imuhira. Amakuru yabaye menshi ntawabaye ugihinga. Ariko ukomeze uyu mwuka. Imirimo izorara. Nukomeze amakuru akuye epfo. Tizorara epfo se. Epfo mwamenyereye kurya ibyo mutahize. Naze mvuga ngo tuzosubirayo ahubwo. Nzokurozeyo nawe uje. Reka sinobasha kukwigira ikimuga. Mfite ubwenge buzima nkomeye. Oya ahubwo abantu nibarebe baze nabo badusanga abandi. Erega n'umugi nimba bawushaka ntandi wacu wowe. Erega umugi ni abantu. Ni iyihe viri isumba Minembwe? Gute? Ni iyihe? Yehe kwanza. Uzi yari mu isantere. Reba hariya. Iyo twakubuye. Reba hariya mu madego. Ariko mwana we reba iriya misozi. Reba hariya. Iyo mpa nyireba inka zirazirisha. Reba hariya za Rumundu reba. Reba. Ariko wa mana we. Usarire kiriya giti. Ndavuga ngo nzokibajishemwe impaho. Uriya si sindani? No sindani. Ndavuga ngo nzokibajishemwe impaho. Bubakemo akazu k'abana. Bantuze bamaze kuba bakuru. Byiringira ngo ntagikenera ngo kurara muri. Yashaje yakuze n'umusore mukuru. Umusore mukuru. Ndavuga ngo tugatsinde kariya kandi tukagiremo impahwa. Nibaga ngo akeneye inzu y'impahwa. Ni ibintu se. Nuko. Ngaho genda. Reka nje kureba inka. Nje ngiye guca hano. Ananye kubitagura kabiri ndebe ko nyusa kiriya kivi. Nimara turasubira. Wewe reba we. Ariko uzana ibijumbu no munsi. Oya ndabizana ko tumva waje. Kandi ubiteke neza. Urabizi nawe. Tushiremo ya mamese uzushiremo sarire. Oya ntuyashiremo. Umaze kumenyera bijya binure by'ingurube iri epfo nizo muza murya. Ngo bakita akabenzi. Umaze kumenyera ibinure by'ingurube gatwebwe. Turacyari ku mamesa. Amavuta y'umwimerere. Akabavu kagica se. Reka njewe nerekera ino nje kureba inka. Sawa. Ndebe mpindure niba ndeba n'impogazi. Yego yego.